Bushwiriri, ubu se muzabaha mudakora kugeza ryari? Murabona ari njye uzabishingira kugeza ryari? Reba iki cy'urutwe, urandeba seki, imisatsi warabishagaraje. Ziba, ndakubwiye ngo nzibira mu rugo. Ariko nimumbwire, ubu mubonamo atari agasuzuguro? Babazanye mumeze mute? Murarenzwe ye, murarenzwe koko. Ariko umwami yavuye amaso, nibo bayamuzoreye. Ntimushaka gukora, murirwa mwidegembya muri iyi nzu, mureba za televiziyo. Intebe ntabwo zaduhenze kugira ngo tuzibone, mwe murirwa mushangarayemo. Ntushobora gukoropa we ngo wigize karaha kajyahe. Murabona muzaba ahantu hadafite isuku? Kadoguriya azajya yirirwa batunekerwa se muramuhemba? Reba uriya wo wagira ngo ni gasongo w'ibirinete bibi. Ariko njyewe na Ariko ziba, ariko nimutekereze ukuntu mwumvuna. Ba nyoko barabataye, ntawe umenya uko bwije n'uko bukeye. Ni ngewe ubamenyera buri kimwe cyose. Nimushaka no gukora, uravugira mu mata. Ndakubwiye ngo Auntie yasigara uruhinja rwe, none kuri kutuvuga uri kuvuga utaduheka. Ngaho ibaze, auntie yasiga uruhinja, yari agiye kurusiga, siko twamukugiriye impuhwe. Nako mwangiriye impuhwe, nawe nari kumureka. Ubundi se yamusigiraga nawe naramubyaye? Ariko ibaze abantu badatekereza, abagabo nyaminaga. Ubwo ntimushobora gutunga urugo rwanyu. Ubwo nzajya mbona mbatekera, mbashyira mu gifu, mbashyira mu gifu, nta karimo na kamwe mugomba kwinjiza. Reka wowe ho, narakubwiye ngo genda ngo uzane amakara ngo ushyireho, ngo gaze yashize, ngo ntabwo nakora mu makara. Ubwo se uri igiki ko ndeba usa nayo? Yego, gusa ni uri kuvuga nabo. Umva, reka mbabwire, ndabarambiwe. Ni nyogokuru wanyu, ndabizi. Muri abuzukuru banjye, ibyo ndabizi, ariko ntabwo nabarera abajeyi mutagomba gukora. Ariko nagukuze iki? Njyewe reka mpamagare mama nahe. Utahe. Ntahe ni iki? Noneho reka nkubwire ikindi kintu. Ziba wowe, reka nkubwire, ndambiwe iri kungu ryawe n'abakobwa. Sinshaka umukobwa muri iyi nzu, urumva? Mama, Niba wumva ukuze, ugende ufate ujye kureba iyo ukodesha. Nanjye ejo narabimubwiye ko abakobwa umugani wa Unabaye iki? Mba ndi kumwe n'abakobwa turi kwiga, turirimba. Ngo muri kwiga? Ejo bundi umunsi wabateye inda uzabarera, cyangwa utegereje ko ngewe nyokuru wawe ari ngewe uzaguhekera? Reka mbabwire rero, mwa bahungu, mwisubireho. Nimutisubiraho, mwishore musange ba nyoko. Ese ntabwo njya nkora njye imirimo? Ayi, ngo ngwiki? Ubu ntabwo nakorobye. Ayi, uvuze ngo iki? Umva, ndavuze ngo mu nzu, mujye mu nzu mutumuke. Ziba wowe, uragenda ujya he? Ayi, uragenda ujya he? Nakoze ikize. Ayi, uzi n'ikindi? Mukecuru, mukecuru, ni kuvuza wa mbesire we. Mva nkubwira ye, njyewe nkuhe rero gasopo, nkuhe gasopo. Nabonye warigize mwiza wa nyambo, ntushobora gufata umweyo ngo ukubure. Inzara warazisongoye, warazisokoye, imisatsi ndabona barayiteye amabara yose. Ese umuntu ajya abaho adasa neza? Udasa neza? Eh. None reka nkubwire, usange nyoko, usange nyoko ku gasuzuguro mukagira n'inzara we, yuko atazakujugunya Nawe akakuyoka. urakabya, umeze nk'umukecuru wo mu cyaro. Ni wowe mukecuru w'umusirimu wo muri ino karitsiye. Ariko inzara, inzara, we ntabwo wasize mbere. Ariko se reka nkubwire, kuzisiga bivuze ko udashobora no gukura? Kuzisiga bivuze ko udashobora no koza ibyo? Ese aho hantu hatakubiye ubundi ni hehe? Umukozi ashinzwe iki? Ashinzwe iki se? Ashinzwe mwebwe mwese. Cyane rwose. Muramuhemba? Ese ngo turabona. Muramuhemba? Uramuhemba? Erega ejo bundi yaravuze ngo yishe, ngo yambwiye ngo mufurire n'ikariso. Cyane. Ubwo ntugiye kuzapfa nabi? Ubwo usigaye ufurirwa n'umukozi w'umutagiye Wanda kuzapfa nabi. Byagenze bite? Twapfuye. Njye reka nkubwire, ndambiwe gutunga abana badakora. Ndabarambiwe, ndabarambiwe. Ayi, ayi, ndakurambiwe ayi. Ntabwo. Kandi utekereze, buriya ntugira n'isoni. Ah, mva mubwire. Ni kuko yari yavuze ngo ntabwo arongera kubana nawe. Wa mukecuru, wambabariye. Ndi umukecuru? None ugasanga nyoko utari umukecuru, ko ari nyoko se kutamusanga? Bizana ibintu by'ababyeyi, turabizi, biducyurira. Nyine njyewe ntabwo gasuzugura, ariko ye Agasuzuguro kayo, ariko gakoze. Kuba uri mwiza ni ukuvuga ko udashobora gukora imirimo? Mpfa kuba ubizi ko ubwo nyine ndi mwiza. Mbese ntibihagije? Mama shenge, ibyo se wabishyira mu mugifu? Umukozi nagenda tuzakora, ariko ntabwo tuzakora hano hari umukozi pe. Utekereza ko uba uri mwiza ku gifu kibisya, ko inkumi ye n'akasi uko yariye, ubwo utariye ntagucikiye nk'agato. Mva nkubwire, mbabarira, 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 wimbyukira. Njye rero niba udashaka amategeko nkuhaye, uzinge utwangushye, uzinge amabingo. Gusa wabaye mukandara. Erega ndambiwe abana badakora. Do biriya nabyo ntureba nibitisubiraho. Ariko se nshinzwe bariya abahungu koko bazakubure? Se bariya abahungu bazakubure? Nyine wakabimenye. We kujya utakunda, ariko umwana wese si nk'umwana. Imirimo abakobwa bakora. Mva nkubwire, nitubona akazi tuzagenda dukore tuguhe amafaranga, si bihagije? Igihe mutagafite se ubu ngubu Uzakabona, mbese unasaba mutakoze. Mva nkubwire rero, mbabarira, ngiye muri iki gitondo wimbyuke. Ariko ubwo abasore bo bagutereta nikira ubu bazi ko uri umukobwa, mbese ukizungereza. Ndi iki? Ndi umuhungu se? Ndi umuhungu? Ndakubwiye ngo ubyumve ubite mu gutwi, nisanga mushyangaraye muri saro mutakoze imirimo. Ikibazo ni uko twicaye muri salo, tukaba turi kureba televiziyo, ego, cyangwa ikibazo ni uko Kandi woshuka kariya gahungu ngo n'ubundi kazana abakobwa ahangaha, niwe baza bakina. Tabazaga, ariko si umuhungu ntakuze, eh azicare muri ino nzu areke guteretana, si urubyiruko se? Nta nzu z'uburushyi mfite aho. Ariko umukobwa uri buze muri uru rugo kureba mubi si ukwicara muri salo, hari ibyo aba agatwaye. Ariko se funga uwo munwa wawe, niba ari wowe bazana babwira ngo kaka yakaniye. Ntabwo Ngo nta wavuga muhungu gusa, ashaka. Ntabwo uzavuga ngo ndeke kuvuga. Nanjye nta mukobwa nshaka muri uru rugo rwanjye noneho. Nuko ariko ngaho ikibazo ni umukobwa. Noneho ntabwo nshaka, ntabwo nshaka, ntabwo nshaka, setu. Urambwira icyo ariko urambwira icyo ariko. Utekereza yuko tutari hano bitasaza vuba? Saza vuba, ahubwo ni mwebwe mugiye kunsharisha ye. Ariko tekereza narabakiriye, ntimubone ko ndi umubyeyi mwiza, ariko murashaka kwigaragambya ngo mwigire akarakage, ejo bundi muzanzanire abana babuzukuruza mubyare nk'uko Abo bana rwose, abo bana, ariko abo bana bari Bari hese banya? Kuko bababyaye ntibabanjugunyiye nkasigara nkororozanya namwe. Yemva, turabizi ko badusize hano, rero ukabitwibutse buri munsi. Ndabibutsa kugira ejo mutazabyara namwe mukazanira abandi. Ayi, niba udashaka kubyumva, ngenda ngira ngo nkubwire ngo numuzana sinzamurera, sinzamurera, simbishobora. Shaka mbe ngusigiye inzu yawe, ndabona bitaza gukunda pe, mbe nigenga. Bite byawe? Bite byanjye kandi? Bite byawe nyine, bite byawe? Ni byiza. None se sha, usigaye wumva ibere ryawe ryarakwegeze ku buryo nyogokuru asigaye avuga nawe ukavuga? None se avuge nceceke wumva? Avuga umuceceke. Ako ubundi uyu mukayitasi ntabwo ari we nari ndi kuburanira. Umuburanira mu biki? Ibyo waburana byose, umuntu uryama mu nzu ye, urya ibiryo bye, ufurisha isabune ye, ibibazo byose ugira n'imiriro yose Ibyo uri ukonsoma. kubinyibutsa se kandi mbwira? Ceceka, ntukamvugiremo. Hari ibibazo. Hangiza umuntu. Naba nabwiye nyogokuru se, we simubwire? Niba nyoko ubwawe yarananiwe kukurera, nyogokuru Mbabarira, ibyo bintu by'ababyeyi mwibikomeza kubizana hano, turabizi twese, we ntabwo bagushyize hano se? Rero nkubwire, tujye twumvikana kumva nanjye, dore usigaye ushaka kumvugiramo. Nyogokuru azongera kuvuga nawe ukavuga. Reka nkubwire. Sha, tuzabipfa. Ibaze ko atazavuga nanjye ngo nceceke wowe. Ako usigaye wiyumva biki? Niyumva biki se? Avuge nceceke? Abandi bakobwa mungana ko baba bafite umuco we watoraguwe he? Nta muco ngira. Uje kuntoza umuco se? Ubu urumva uri muzima? Umva nkubwire, mbabarira nawe, mbabarira. Kandi ibi ngibi ngiye nibyo ngiye ngepfa n'udukobwa. Udukobwa? Ariko udukobwa tuhe? Ku dukobwa utazajya umenyera abantu utazi. Menyereye ndo twa dukobwa mwirirwa? Kamaze kwigira icyomotsi, abantu basigaye bavugana kure. Ariko ndavuga. Ijwi ryawe ryongera rirenga iryanjye, ubundi urebe ibintu ugiye. Reka nkubwize ukuri rero, ntuze kuntoza ikinyabupfura, urumva? Ntabwo wambyaye wowe, ntabwo uri na musaza wanjye. Ariko ibintu by'ibisaza bisigaye bigutereta muri iyi minsi nibyo bisigaye bituma wumva. Hama se ibyo bisaza, amafaranga bamura ngo ngure amayinite, ntabwo ari wowe uri kumbwira ngo ngure utuyinite? Ni ukuvuze. Usigaye ushaka kuturemereza mumaze kwigira indaya muri uru. Indaya? Ariko ngaho nararanye nande? Uraranye nande se? Amajoro uri gutaha, uba wagiye gusura abantu se? Ni igihe hari gereza uba wagiye gusuramo umuntu cyangwa hari imfungwa aha ngaha? Utwo dukobwa mwirirwa se tutandukanye, noneho niba yaba ari n'umwe. Si cyo ngiye kukwiyama, uzongera gusa numubwira nyogokuru nabi. Ntabwo namubwiye nabi, ariko nawe wiremereza ibintu, nigeze nuka nyogokuru? Ko rero uri kumurata ibigwi rero, avuga nawe ukavuga, rero ukazamura ijwi. None se yansigaranye ngo nceceke mutinye nyine, ni nyoko. Ariko ubundi sha, nsigaye nibaza impamvu iyi nzu isigaye ibamo ibintu by'imishiya n'ibintu bitandukanye. Si Dubayi n'ubundi ni iyo. Ni ubuhe bwoko bwa si Dubayi? Ako njye ndwaye isako, mva mubwire ngo mbabarire, ndwaye sida yahe? Nta nubwo ito nkize nka Ntazi gutunga se, njye urambwira sida, njye ndwaye sida, warayinteye se? Ubusatsi bwawe buri Umva, mbabarira, ndakwiyamye. Iyo ni sida iri kukubungamo ahubwo. Sida, sida ariko ivuye ahubwo wowe urayirwaye, wowe ntabwo u Rwanda ntari n'uyirwaye, ntabwo murwa muryamana. Ahubwo sida ihindukiye iwanjye, ahubwo wowe urayirwaye. Indi urwara Ba nakwiyorera ukagira ngo Indi urwara wowe Indi urwara wowe urwaye sida. Njyewe? Urwaye sida. None wongera untunge urutoki. Ongera kuntunga wanjye, gira ongera untunge. Ako se ndarugutunga, ndarugutunga se? Akantu karagira kunywa ibiyobyabwenge kakagira. Mubi, ntabwo unywa ibiyobyabwenge, ngende wowe iyo minwa yo mu kanwa ntabwo uyibona. Iminwa iyo ngiyo wagize. Mbabarira. Tutapfa ubusa. Mbabarira. Tutapfa ubusa. Tutagupfa. Njye nsigaye ngukoraho ukambuza. Urankura se, warambyara? Wowe nsigaye ngukoraho ukambuza wahe. Mubi, mbabarira, mbabarira, njye jyayo, mbabarira. Ongera unsunike noneho sha, ongera unsunike. Ndagusunika, ndagutinya njyewe, njye ndagutinya. Ntabwo untinya. Ntabwo ngutinya. Bitumva no mu maso yanjye cucu. Yego. Ubwo baruhambyemo umusazi, ntibikiri kujya mbere hano. Hayi. Hayi, ubaye iki? Hey, uri kwizwa iki? Mama arankubise. Ngwinde? Aguhoye iki? Barabwiye ngo kakana. Mubi arifasha arakukubita ngo wabwiye mukecuru nabi. Iki cyana. Mubi hano ni grand frère, niwe papa wacu ubwo ngubwo, niwe wifataga hano abakoze amakosa hano mubi. Barureke kurira, rekeraho kurira. Rekeraho kurira. Kuko kibi byana byibagirwa vuba. Icyana bakizanye ari igihinje ejo, turagiteruye tucyambitse pampa, none kirimo kirifata kikagukubita yishe. Arambuye urushyi aragukubita cyangwa urimo uramubeshyera? Ko nabeshye n'umukozi. Muba amaze kwigira akari akajya hano. Amaze kwigira nkaho ari udukuriye. Ayirekera kubanze nkwereke. Iyo ari hehe? Ari hanze habiri. Uretse nzi. Mubi uyu munsi agomba kumenya ko ari we mwana hano muri uru rugo, kiriya kigori kiretse nzi. Mubi! Umunsi wa mbere numvise nishimye, bwa mbere nikubona ni umunsi wa mwaka twitamo. Uretse mu gutwaye ni neza mu gutinda kugurira n'imodoka. Reka mbwire ntabwo ndi kubeshya. Gusa rero ino nzu ya Grandmere njye yarambwiye ngo njye umwuzukuru agira yishimira, kandi iyi nzu nzayikongoreramo. Oya. Listen, iyi nzakuramo bariya buzukuru bose nyogokuru namara kugenda. Si uzi ko mama wa Dubai se? Banza wumve nyine, mama wa Dubai ni nayo mpamvu ubona Grandmere anyifataho neza. Aba Dubai kandi urumva bano buzukuru bandi ni njye wayoboye. Rero nanareka ko twazakwibera Dubai natwe. Nanareka nkubwize ukuri, njye ntabwo nakujyana Dubai mu mujyi w'ubucuruzi, njye nzakujyana mu Burusiya. Kwanza mu Burusiya naho nta nubwo tuzajyayo, ariko hari agace bita Vancouver ko kararenze, njye nzakujyana ahantu bita Venice mu Butaliyani. Ni ukuri kw'Imana. Niyo hantu ntabwo ujya ubona za filime ziri romantike, ahantu abakunzi babiri bagenda bagafunga ingufuri bakajugunya urufunguzo mu nyanja. Njye rero mubwire nzakujyanayo dufunge ingufuri, izi ngufuri nzajyana izaba ikozwe na diyama biri seriye, ntabwo ndikubeshya. None se reka mubwire, ako none reka mubwire, aka kantu ndashaka kuzakagukuramo ntuzanire pure gold. Reka mbwire, naraye ririya joro nsinziriye, reka mbwire ntabwo nasinziriye. Nari umunyamahirwe. Uyu musore unkunda mwiza nkawe. Ako none ibyo bintu uri kuvuga we ntabwo ubizi. Njye none reka mbwire, ibaze ko n'ejo bundi njye hari umushuti wanjye yafashe telefone asanga harimo ifoto ya Nurore Baby. Uzi ukuntu yambwiye ngo cyakora cyo ngo mu buzukuru wa mukaka ngo niwe ufite umukunzi. Ni ukuri ntabwo nakubeshya, dore iki kireba ntabwo ari kubeshya. Cyo nkunda ukuntu useka, Nkunda ukuntu uri mwiza muri make nyine. In and out uri mwiza. Cyakoze icyo nyine shandu kukugira. Uri kubivuga narakwereka akantu ugiye kuzagwa muri iyi minsi. Oya. None natekereza umwana wanjye nawe. Yesu we. Akayibatizi. Kuko twese turi inzobe ukazaba uri umuzungu. Pure white. Akarere kambwiye. Buriya reka mubaze. Ari Range Rover na Vego niyo modoka ukunda. Range Rover Sport. Uzi ko neza utekereza kimwe nk'uko nanjye ntekereza, biri imitima yabaye imwe n'ubwonko kare bitabijyana. Reka mbwire, nuko ntabwo ndi kubeshyerana. Reka mbwire, iyo modoka rero niyo tuzasezerana nawe. Ntabwo ndi kubeshya. For sure. Kuyingurira. Ese nana utekereza ko buri umuntu ushobora kuba yakodesha iriya modoka no kuyigura yayigura? Nuko tuba turi kugira ngo imisoro itatubana myinshi. Reka nawe ni ukuri, reka mbwire Ese nana. ubundi bebe ko wanyakiriye hanze uyu munsi byagenze gute? Ni impamvu ebyiri ndazigusobanurira. Ngamba. Iya mbere ni ukugira ngo tube dufite kano ka view n'aka erega ibintu nana reka mbwire. Binatangiye no Kera kuza reka neza. mbwire, ntabwo ndi kukubeshya nana. Kera numvaga niba mfite umukunzi tuzicarana ari akazuba nk'aka view akayaga nk'aka ngaka numve nuje. Ni ukuri none iyi intego ya mbere nyigezeho. Ikintu cya kabiri rero cyatumye mwicaza grand-mère, buriya rero nubwo wabibonye kuriya arankunda, ariko ntakajya aramfuhira cyane. Buriya ngo iyo akunda umuntu ngo aramufuhira nyine, aba yumva ngo abakobwa ngo banyigisha imico mibi. Erega niyo mpamvu nanjye nagutomboye. Nese se wabonye ko mfite imico itandukanye? Ni ukubera grand-mère amfuhira. Rero yambujije ko nzana abakobwa mu nzu, kandi nanjye ntabwo namubabaza. Si ushaka ko inzu tuzayitwara? Mbese bebe akaba ariyo mpamvu se nyine wanze kuzana mu nzu? Nyine ugomba kuvuga ko dukundana, basi nawe akabimenya. Narabimubwiye, ariko kwa ko tubona n'ibisore hariya byinshi, erega nanjye mba mfite ikibazo ku bana Cyangwa batwara. uzana abakobwa benshi, hari wa wundi wamweretse. Do ni ukuri iki ukaba ngiki kireba bebe, ntabwo ni kubeshya. Umva mubwire impamvu rero. Grand-mère rero abigira inama kwa ba bandi nakubwiraga na ba mubi bose babaza n'abakobwa. Rero nawe ashobora kukugendera mu kigare akakubwira nabi. Niyo mpamvu rero wowe ntituzajya duhura, uzajya umbwira ahantu duhurira, cyangwa se nugera hano hanze y'igipangu shaka inka nushaka kuvugirize kwa kuvugiriza n'ibyo abashuma, kandi wowe ntabwo uri umuco. Tujya gupfa kubonana byoroshye. Byoroshye cyane ahubwo kurenza ubu. Mwese ubu ngako nta kuko natanaguterura, ariko ntituzajya duhura hanze, tuzajya guterura. Mwa! Uri kumva? Nawe Ushaka uri gutuma nk'akantu. umutima wanjye uremererwa cyane. Oya sha, ni ukuri ndahari ngo nguturishe, ni ukuri. Ese ubwo Erega umutima wawe uri mu wanjye, uwanjye ukaba mu wawe. Ariko nanareka uzi ko kukugira iyo ndi kumwe nawe, ni ukuri mba numva ndi kunyongera igare mu kirere. Ego bebe. Ni ukuri kw'Imana. Uzi noneho gutwara imodoka mu mazi, niko neza niko mba meze. Rero umva mubwire, nushaka na mukanga wagera hanze ugafata nk'ibuye ugatera hejuru y'ibara, cyangwa se reka mubwire. Nimba hari ikintu kimbangamiye njye numvishe n'ukuntu uzakakuza kukureba hano rwose, nibyo ngiye nikunda. Nibyo wikundira. Noneho ibyo tugiye gukora uzabikunda kureba. Mbese uranga ntabwo wakabiza, ariko hanze ntabwo ndi kukubeshya. Ahantu nose ntabwo ukeneye ko tuzajya dutembera, tugende nkwereke. Narareka mubwire. Sijye kujyana gutembera. Ako Mana yanjye, why me, Logande? Ah bebe, waje tukagenda. Ah. Wabonye ko Messi uyu munsi ikize namwimanukane yari muri Amerika kabisa. Ubu ngubu urambwira iki ko na basket nayo ubu ngubu nayo ifite ibintu byawe? Numva kuri telefone. Ewe. Va kuri ayo mahero ya telefone. Se wewe bitugiye kuri Bite byanjye mubi. Uyu iki? Aisha umuhoye iki? Wewe witwa Oya, uri iki hano ku buryo ufata umuntu ukamukubita ngo yakoze amakosa? Aza ajye agenda abwire mu Nyine wowe nde wo kumwigisha icyo gukora? Njye ndi mubi hano, ndi kubwira Devu ngo wowe uri kuza unkanga nkande sha, wewe bite byawe? Uri mubi mubi. Uzi imyaka umuntu yaguteruye hano twirirwa tukuzengurutsa kuri aka gasima, none urumva umaze kubyimba, amaze kuzura ikoroboyi, urumva wabaye umugabo ku buryo ugiye kutuyobora? Iki kibazo njye ariko. Ugiye kutuyobora. Kugira ngo tujye twubahana. Ni ukubahana ni gute gufata Aisha ukamukubita? Wowe ufite uburenganzira bwo gukubita umuntu hano? Nkamukubita se umuntu aragenda akajya kubwira umukecuru nabi? Niba mukecuru atamwikubitiye, wowe umukubita nkande? Njye mukubita nkanjye mubi. Wowe mubi. Dave, reka nkubwire. Ukeneye ko shwana nawe? Ushwana. Ukeneye ko shwana nawe? Noneho mwereke ko nkurusha imyaka hano. Se wowe rero Wowe umwana w'ejo bundi, ntabwo ugomba kuza ukubita abantu hano. Ijye ryahanye inyoni, ibyo ngibyo uri gushaka. Wowe uriya igi, uriya ni inyoni. Wowe mwebwe Mumaze kubyimba bingana gute? Ndubyimba ariko mwana. Uyu mushenzi ni ubufaranga nyoko akoherereza bahahisha hano kubyimbisha, niyo mpamvu wumva ko turenze hano. Twumvikane, igihe mutazandakaza mwese mwese nkabaroga, ubu nabaroga mpereye kuri umwe. Barakubwiye ngo mama yakuzanye hano agukuye ikibungo, uhita wumva nawe wabidukangisha ibyo bintu. Nabibakangisha. Mubi, reka nkubwire bibe ubwa mbere n'ubwa nyuma. Nzongera kumva ngo hari umuntu watunze n'urutoki, tuzabipfa. Dupfa iki se? Tuzabipfa njye nawe. Kandi nkuroze niyo nahera, wazana ipfupfu mu kibuno, wazana ipfupfu mu kibuno ubyita ibintu by'imikino. Ako mubi, umaze kwigira ibiki? Njye nigira ibiki? Niba njyewe umuntu ndi kugenda nkamubwira uti ubwira mukecuru, ariko uzi ko uraba ari nka mama wacu. Ni nka mama wacu, ariko wowe nta burenganzira ufite bwo. Njye nari mifite muri gahunda, nashyize mu mutwe wanjye ko ndibugende nkaganiriza Aisha nkamubwira neza, sibyo? Wowe uraje nishyura kubita, urinde wowe gukubita umuntu hano? Nzanamuhuragura, ahubwo nzanamuvuna. Mu ushaka guhangana nanjye? Njye ndahangana. Ushaka guhangana nanjye? Ese ndahangana nawe? Mubi, uri umwana w'ejo bundi, uri umwana w'ejo bundi, uri umwana w'ejo bundi, ntabwo wazana ubu. Niba udashaka ko njyewe hazamo ibintu by'amarozi. Oya, urumva wazanye ubwanwa, undusha ubwanwa, ukumva ko waza ukanga amategeko. Ngare ukuntu urimo uramfata. Uretse no kugufata gutyo, ahubwo nagukandagira hasi, n'isoni wowe. Gusa ubundi twa Ugomba kumenya ko uri igipeti cy'ejo. Aisha arakuruta, kurusha imyaka. Uzi imyaka Aisha kurusha? Uzi imyaka yaguhetse? Urayizi wowe? Yose agenda ajya abwira mama wanjye nabi. Abwiye uwo yabwiye nabi, kuki atari uwo wazanye ibyo bibazo, ahubwo akaba ari wowe Ngare ubiza? ukuntu ufashe akandoyi ngano no kuri ibyo. Mubi, ntabwo uri ndori, uri mubi. Urumva ibyo ngibyo ubimenye. Ushaka gukubitana. Ntugita wowe. Ngo uri mukuru wanjye, tujye twubahana, tujye twubahana. Nawe uramfashe. Ntabwo Nawe uramfashe mubi, ngo ukarage, ngo ukubite hasi ubibone. Kukaragana wowe ko umaze gusaza watuje, kandi urapfa ukiri muto. We ntakuruzi. Mubi, ngiye kugukubita noneho mbikwereke ko n'undi munsi utagomba kujya umenyera. Ndabona muhaza. N'isoni. Ariko Oya soroba, njyewe ndagira ngo ntange urugero muri uru rugo, nerekane ninde mukuru hano, ku buryo ninde uzajya utanga amategeko. Mubi, ndagukubita uyu iki. Wamurekuye. Murekure iki? Utabyivangamo nabi bino bintu. Ubwo umuntu ashaka kurwana nawe, okay, rero kamabwira yewe mfite ukuntu bikemura. Soroba, tubaze. tubabarire. Mufatane, reka mbibyewe. Tubabarire, tubabarire, tureke, tubabarire, turikize. Urandebe. Oya njye Nimba uhaze wazajya ujya ku Mpaga iki? Mpaga iki? Mpaga iki? Ubundi urabyemera ko ndi mukuru wawe cyangwa ntabwo ubyemera? Uri mukuru wanjye, ngenda. Imyaka umuntu yaguhetse ku mugongo, ugenda urira, none umaze kumera ubwanwa, wumva wakuze. Uri kumva ushaka kubinshinja njyewe. Kaka, uzi ibintu byabaye hanze? Dave nawe bagiye kwicana. Bagiye kwicana aho kugira ngo abatuye batari baza. Bapfukize. Bari kurwana. None si yubakize? Ubu niwe wabakiza, ngewe Dave yatangiye kubitira. Aba bana rwose bazantera satani muri uru rugo. Ariko se baba bafite ikigegera Ya, uzi ukuntu ngo ni muri hoho neza. Ariko ndakubaza, ugira satani, ugira iki mu mutwe wawe? Kandi zitanga ngo bararwana nonaha. Akantu kigize ubusutwa gusa kabaye nk'injangwe, ko niyo mpamvu utanabyibuha. Jya ntukajya untesha umutwe.